Izina ry'umwami wacu Yesu Kristo rishimwe cyane kandi ahabera mwese muri amahoro y'Imana nabane namwe. Turabakunda twifuza yuko mwagubwa neza, turabakunda twifuza yuko umugisha w'Imana wababaho mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Uyu munsi wa none tugarutse kuri Evangelist Mama Lionel. Ntago mwari muheruka kunyumva akenshi cyane banarese kugira ngo Mama Lionel ababwire ibyiza umwuka w'Imana aba yamuhaye kugira ngo abashe kubagezaho. Rega nijwi ryanjye ni iry'abagabo. Areneri atari ko Imana iricamo. Rero ariko tujye twemera Mama Lionel avuga neza. Ngiye mvuga ndabomborekana kandi mvuga ikintu kiremereye. Imana y'amahoro rero ishimwe cyane kandi ihabwe icyubahiro. Ndabashimiye ko mudukurikirana kandi mwakoze subscribe Iburasirazuba, Iburengerazuba, Amajyepfo n'Amajyaruguru, Mujyi wa Kigali. Namwe mwese banyarwandakazi muri mu ntara zigiye zitandukanye z'isi yose, ari mwe twahari intara ya gatandatu y'abadiaspora. Imana ibishimire cyane. Abantu n'ubundi ntabwo nzabura kubivuga, nimenya ari cyo yituma banyanga, nuko mvuga ngo niba gafi kwa Mama Lionel kagiye gushyira nkaza sinkabone mitamenya yuko utamenye icyabaye yuko nta kantu gaheruka kuboneka. Rero rwose mujye mumumenya kuko erega buriya iyo umuntu ari ifi ubwenge burayungururuka, utuma ufata neza. Wajya kubwiriza ntubwirize ngo mureke dusome mu byakozwe n'ibikeri kandi ugiye gusoma ku nibikeri byakubise kwanuza oya. Ariko iyo uri mu mwuka w'Imana warangiza abantu bagasigasira amavuta yawe, byanga byakunda intera mu by'Imana urayitera kandi ukayitera neza. Reka twakire Mama Lionel atangire adusengere Imana. Namara gusenga twakirire abantu bagiye batandukanye, nawe abo mba nibagiwe hari inkoramutima zimuhamagara zikamubwira ngo uyu munsi wabwirije neza. Hari abantu bamusengera, hari abantu Mana yanjye Imana ibaho umugisha kandi ishimwe cyane. Kandi nshimira feedback yabonetse muri bwa buhanuzi wahanuye bw'ukwezi kwa karindwi bwa mbere na mbere, wari uweruye kuri kamera ugahanura. Imana y'amahoro rero bishimira kandi ibaho umugisha mu izina rya Yesu Kristo rifite imbaraga. Mama Lionel ikaze kandi na karibu. Urakoze cyane, ikaze na karibu. Ubwo hariho na gahunda na porogaramu. Imana ibaho umugisha mwinshi cyane. Ndabasuhuje kandi mbifuriza umugisha w'Imana, mbifuriza guhirwa mu nzira zanyu zose, mbifuriza abahinzi bankurikirana guhinga mukeza, aborozi bankurikirana mbega zororoke. Hanyuma abacuruzi nabo bankurikirana mwaguke, mwunguke, mwambukiranye imipaka mugere kure, sibyo? Abashomeri rero namwe munkurikirana, turashimira Imana yabatungiye mu bushomeri. Imisaya ntihombane, inda ntizumane n'umugongo, ntimuhemuke mu bushomeri, nturye ideni kandi ukaburiho. Namwe turabashimiye, tubasuhuza kandi tuvuga ngo Uwiteka ahindura amateka, mwinjire mu kindi cyiciro cyo kwakira ku mafaranga. Imana ibaho umugisha mwinshi cyane. Rero za nshuti zanjye zinkurikirana Nairobi hakurya aho umukobwa wanjye uriyizi cyane, Nina ndagukunda, ndabasuhuje. Abaherere muri Suwede mbafite inkoramutima. Bantu bo muri Canada, titiwe wavuze agafi, nibuka ko titiwe yakohereje avuga ati ni ka gafi. Imana ibaho umugisha. Ndagusuhuje. Muri benshi hari n'abambwira bati nyabuna akantu tuvuge, ariko ubwo ndabavuze. Ubwo ndabavuze mbega nuko mbavuze. Imana ibaho umugisha. Babandi tuziranye byinshi. Imana ibaho umugisha. Bamwe bamanuka muri commentaire bakandika bakambwira bati turagufashe, tugufatiye runini, courage, watubwirije ijambo wakoze. Imana ibaho umugisha. Nagira ngo mbasengere turangiza tuganire ijambo ry'Imana. Imana yashyize ku mutima wanjye ni ijambo rifite iminota mike, ariko ryo rikazakora igihe kirekire muri wowe. Imana iriho, turagushimiye cyane ko ukomeye, utabara, uri umutabazi wacu, uri umwungeri wacu. Ntuzimizi uragiye, nturagirira n'ibihembo. Mana we, turagushimiye ko wabanye natwe kuva cyagihe. Kubona warabanye natwe turi abapagani, turi n'abakirisitu ukaba ukiri kumwe natwe.
icyo turakikubahira turanakigushimira cyane. Wabanye natwe tutarabyara tunabyaye ubana natwe, wabanye natwe tutagira adresse tubonye na adresse ukomeza kubana natwe, icyo ndakikubahira. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Urakoze, ndagushimiye kubikora neza mu izina rya Yesu, amina. Ndagira ngo tuganire amagambo y'Imana dusanga mu gitabo cy'ibyahishuriwe Yohana. Ibyahishuriwe Yohana uyu mwene wacu, uyu mukozi w'Imana mugenzi wacu, umuhanuzi mugenzi wacu, iki gifaru kigenzi cyacu Yohana we, warakoze pe kugera ubwo bya no kukirwa kwere bakagutayo, ariko naho ukanga ugakora. Igice cya 3 byahishuwe murongo wa mbere havuze ngo, turasoma murongo wa mbere n'uwa 2. Haravuze ngo wandikire marayika w'itorero ry'Isarudi uti, ufite imyuka 7 y'Imana n'inyenyeri 7 aravuga aya magambo ati, nzi imirimo yawe nuko ufite izina ry'ukuriho nyamara ukaba uri intumbi. Iri jambo ntabwo ari ubwa mbere muri nyumvanye, abantu mukunda kunkurikirana ahantu henshi hatandukanye, ariko impamvu Imana umunsi yarigaruye irahari. Hari impamvu Imana uyu munsi yarigaruye. Uyu Yohana amateka ye muri menshi nzi, reka mvugemo make. Ndavuga ayaha ngaha Ipatimo, kuri iki kirwa Ipatmos. Ahantu ntabwo yahagiye ateze ivatiri. Patmos ntiyahageze agiye gusura mwene se, oya, nta nubwo yahageze agiye gusura ingagi muri parike. Nta nubwo yahijyanye. Aha Ipatmos mwibuke ko yahajyanywe, kandi akajyanwa mu rwego rwo kujugunywa yo. Yahajyanywe mu rwego rwo kujugunywa yo. Baramujyana bahamugejeje, basa naho bavuze bati hari ibintu bya mbere turamushoboye, kamukura mu ntama. Burya ubu mushoboye gufata umuntu ukamushyira ahantu uzi ko umubu wonyine uhari n'umurya atabaho, ubu mwinshi hari abari bamwishe pe, tujye twemera. Gufata umuntu ukamushyira ahantu mu myaka y'izabukuru, mu mbeho ingana kuriya ku kirwa, amakuru y'ikirwa bamwe murayazi, ukamujugunya ahantu atari bubone umuntu kandi amenyere kuba mu bantu. Mbega ni nk'uwankura mu bantu. Donc ni nk'uwankura mu bantu, ni nk'uwanyambura mikrofone, ni nk'uwanshyira ahantu ugenyine, yabanyishe. Bamushyira ahantu rero bameze nk'abamwishe. Ariko ikintu kinejeje abahanga bavuze ko hafi aho habaga ikigo cya gisirikare. Iki kigo cya gisirikare niho yasabye wino arandika ihishurirwa rije. Nkunda ko abantu b'Imana n'igihe gikomeye, n'igihe bavuga ko dupfuye, niho amakonegisiyo afunguka. Konegisiyo rero zifungukira ku matorero 7 mu Efeso. Arandika maze ageze kuri rya 3 ry'Isarudi. Wenda Imana niduha igihe cyo kuvuga kuri amatorero yanditse, buri matorero tuzagenda tuvuga. Hari ayashimwa kanagawa, hari ayagawe gusa. Ageze kuri torero ry'Isarudi aravuga ati, mwebweho, aravuga ngo mufite imyuka 7 y'Imana n'inyenyeri 7. Ngo ufite imyuka 7 uyu wamutumye y'Imana n'inyenyeri 7, aravuga aya magambo ati, nzi imirimo yawe. Nzi imirimo yawe. Icyo ni icyambere. Nzi imirimo yawe. Iyo mirimo yawe rero sasa ntabwo turageraho yavuze ngo ufite izina ry'ukuriho kandi uri intumbi. Ndashaka kuvuga ku mirimo. Nzi imirimo yawe. Hari igihe tuzavuga ku itorero yabwiye ngo nzahuba, ko ari naho ntebe ya Satani aho ngaho. Ariko aha yaravuze ngo nzi imirimo yawe. Iyi Mana izi imirimo yawe. Muri 5 yaguhaye, izi mirimo ukorera muri 5. Nzi imirimo yawe ku kazi yaguhaye k'umushahara. Nzi imirimo yawe. Aha ntabwo ndimo mbwira itorero ry'Isarudi,
ni jyewe mama Lionel watumwe kuri wowe. Ahangaha Yohani yari yatumwe ku itorero ry'Isarudi, ariko jyewe Nyirabagenzi Alice natumwe kuri wowe kukubwira ngo Imana iravuze ngo izi mirimo yawe uburyo yize regutijijishije nawe hari amakuru ufite. Nzi mirimo yawe uburyo ukora wihimbaza, uburyo hano mwisi ino dufite abantu bakora ari uko bahagaze imbere y'abakoma mu mashyi. Nanjye ndabafite batajya bampa mwibanga, iyo babonye uburyo bwaho babakomera mu mashyi niho bampa. Nzi abantu bakora ari uko bahagaze imbere y'abari bukome mu mashyi, adahagaze imbere y'abo bantu ntakora. Imana nawe izi mirimo yawe. Nzi n'abantu bakora bagahamagara itangazamakuru pe bakarijyana ku buryo yicomeko nka kamera 3 z'ibinyamakuru bitandukanye. Aho nawe Imana izi mirimo yawe. Nzi n'abantu bakora ku buryo n'ukuboko kw'ibumoso kutamenya icyo kw'iburyo kwakoze. Nawe Imana izi imirimo yawe. Nzi imirimo yawe iyo ukora wakoze ibyaha, nzi imirimo yawe uburyo uyikora, nzi inyungu bugamije, nzi imirimo yawe. Bibiliya iravuga ngo iyi mirimo dukora izanyuzwa mu muriro. Ninyuzwa mu muriro hazabaho ikintu cyitwa gupimwa. Umurimo utakoranye urukundo uzashya pe, uzashya. Ariko umurimo wakoranye urukundo uzacamo neza uvemo amahoro. Ubu imirimo yose mwakoze izanyuzwa mu muriro, turebe uburyo wayikoze. Niyo mpamvu bivuga ngo nzi imirimo yawe, aho utuye, mu byo yaguhaye, mu byo yakugerageresheje, izi mirimo yawe. Noneho Bibiliya ivuze ngo iki? Nuko ufite izina ry'ukuriho. Mbega ndabizi n'ukuntu ufite izina ry'ukuriho, nyamara ukaba uri intumbi. Iri jambo ryambabaje, si ubwa mbere rimbabaza, si n'ubwa mbere ndivuga, ariko uyu munsi ndi kubabazwa n'uburyo Imana ishobora kubwira umuntu umaze imyaka 10 yaramenyekanye, ari umustar uvuga, ari umuntu uzwi, ari umuntu abantu benshi bigiraho, ufite izina, ariko Imana yareba ikabona ni intumbi. Donc twe tukamureba nk'umuntu utambuka tuti Haleluya, Imana yari yaratubwiye kuzaza, twafashe igihe kinini tugusengera, nabwiye Imana ko ningukoraho, Imana irakoze ndakubonye. Ubu hari abantu hano nzi bazamutse mu rwego, abantu bifuza kubakoraho, banabisengera, wanamubona wamukoraho, wanamwifotorezaho ukumva aho. Ariko Imana yamureba ngo ikabona ari intumbi, ngo ufite izina ry'ukuriho, ariko uri intumbi. Kakureba uri umudiyakoni binakuvuna pe, ariko wakureba ikabona uri intumbi. Kabona uri intumbi. Umuntu yakureba akabona uriho, kandi Imana imaze imyaka 10 ubona uri intumbi. Aho nyumvira icyo kintu we. Imana yakureba ikabona umaze nk'imyaka 10 uri intumbi. Yesu we, Imana itugirire neza kandi turengera. Nzi imirimo yawe. Imana yantumye kuvuga aya magambo, kandi hari impamvu Imana yantumye kuvuga aya magambo. Ufite izina ry'ukuriho, rirazamutse, ni na rinini, ni na rigari. Ari abantu bafite amazina we, hari abantu bafite amazina ntubone. Ufite izina utazi ukuntu rengana, ariko Imana yakureba ikabona uri intumbi, ufite izina ry'ukuriho. Rwose pe uriho turabizi, ariko Bibiliya iravuze ngo iyo nkurebye mbona uri intumbi. Buriya Faraho reka yari afite izina, Faraho yari afite izina ndetse cyane, ariko Uwiteka amureba akabona ni intumbi. Abanaki bo uriya mugabo Yosuwa na Kalebu bo basize babahinduye ubugari, ngo bari barebara ari n'abanini, ariko Uwiteka abareba akabona nubwo bafite izina ntibariho. Reka mvuga ku Bamidiyani. Abamidiyani bari bafite izina bazwi mu murenge n'akagari no mu nsibo no mu gihugu. Abamidiyani baranditse amateka y'ubugome. Abamidiyani bonona bazwi pe, barahabuye, mbega abantu barahungabanye kubera Abamidiyani.
ariko Uwiteka wagambirira kuvuga ati mwebwe ndabagira intumbi mu maso ya Gideyoni. Ndabagabiza Gideyoni muraba intumbi tu, arabicara barangiza ndabagira intumbi. Bari bafite izina ry'uko bariho, ariko Imana yabareba ikabona ni intumbi. Icyo nshaka kukubwira ni iki, wowe nkurikiye igihe kinini, wowe nkurikiye uyu munsi, sinifuza ko Uwiteka kureba muri korari akakubonamo intumbi biragatsindwa mu izina rya Yesu. Sinifuza ko Uwiteka akureba ku ruhimbi ufite Bibiliya, ufite agenda, ufite ituro, ufite bike, ariko akabona uri intumbi. Sinkwifuriza ko Uwiteka kureba muri iki gihe. Muri iki gihe wabomborekanye, reka mvuge gutyo, wabomborekanye ukavuga mu biterano, ukavuga mu midugudu, ukavuga mu maparuwasi, ukavuga mu byumba by'amasengesho, ukavuga imbere ya kamera, ariko Uwiteka yakureba akabona uri intumbi, akabona ufite izina ry'ukuriho, ufite titire ariko uri intumbi. Uwiteka areba akabona uri intumbi, ariko abantu bakureba bakabona ufite titire. Imana ikurengere. Ndashaka kugera ku musozo, ndashaka kugusengera, ariko ndashaka ko nguha umunota wo gutekereza igihe umaze ufite izina. Ushaka kuba ufite izina mu nzego za leta, ushaka kuba ufite izina mu w'Imana, ushaka kuba ufite izina mu rwego rwa famiye, yewe ufite izina uvuga rikijyana, wanakwitsamura mu bantu bati icyo gitekerezo nacyo ni inyamibwa, witsamuye gusa ati icyo gitekerezo nacyo cyari gikenewe. Ariko iyi Imana yakureba ikabona uri intumbi, ufite izina ry'ukuriho, n'umuntu akurebye urubakitse, urubashywe, wagupigira n'isaruti, wakuzanira n'imitambo n'amaturo. Byaramenyekanye iryo zina, sinshaka kuvuga amatitiri, ariko Imana yakureba ikabona uri intumbi. Imana itugirire neza, Imana ikubabarire. Ndashaka ko uyu mwanya twisubiramo. Umunsi umwana w'umuhungu yisubiyemo, aravuga ati uko biri kose nabaye intumbi, nanjye ndi kumva ko ndi intumbi. Ngeze mu rwego ndagira ingurube, ngeze mu rwego nsonza, ngeze mu rwego nsuzugurwa, ngeze mu rwego umuntu wese unyuze arankubita inkonji, nyamara nanjye ndabona ko ndi intumbi. Ariko nsubiye kwa Data ndamuzi yanyakira. Icyo nshaka kukubwira ni iki, garuka kwa Data, subiremo, wisubireho, kora ibintu bibiri, kwisubiramo no kwisubiraho. Ugaruke kwa Data, bwire Data wa twese uti nkura mu cyiciro cy'intumbi, shyira mu cyiciro cy'abantu bazima. Nari mfite izina, nagize amahirwe ngira izina, ariko sinarikoresheje ko rigomba gukora. Ariko nkugarutseho, ndashaka kuba muzima, ndashaka kuba umwana wawe, nkugarutseho, ntabara, ngirira neza, nisubiyeho. Ndashaka ko wowe udukurikiye ayo masaha uvuga uti ndisubiyeho, ndagarutse, sinzongera kuzimira, iri zina ry'ubutumbi ndivuyemo. Ndashaka ko Uwiteka andeba akambonamo ubuzima. Ca bugufi dusenga Imana, ca bugufi Uwiteka yongere ahindure amateka kuri wowe, yongere akurebere mu buzima. Uce bugufi we wari waragiye mu ntege nke, wowe wari warayobye inzira, wowe wari warabaye nyamurya ijya nino. Hari abantu baba bari ba nyamurya ijya nino, aba bantu reka mbavugeho, umuntu akirirwa azunguruka. Hari abantu bafite ikintu cyitwa umuzunguruko we, ariko rura n'uruzerero. Erega uruzerero rutera kwinshi. Kwezi kumwe ukakumara mu idini riniri, ukundi ukabugiye muri indi dini, kundi nako ukabugiye muri indi. Uti hano abantu babaye bake, nigira hari benshi. Hano Imana imaze kumpa agafaranga, simberanye nabo, nigire mu idini rifite akantu. Wahagera ugasanga rifite akantu ariko nta mwuka, ukabuvuyemo. Tinigiraho bavuga indimi, wahagera ukabona wapu, mbega uruzerero. Wabaye nyirangiyo bigiye, umuntu wese uje urahuha n'umuyaga ukubwiye ngo caha. Waburanye n'aya ndirimbo ivuga ngo ntugakurikire ijwi wumva ryose kuko ryashobora kukuyobya inzira. Wabaye nyamurya ijya nino, ariko ndashaka kukubwira ngo hama hamwe, garukiraho. Siko hari umuntu wirirwa azenguruka ku buryo
anapfuye yabura idini rimushyingura. Unabonye shero ushobora kubura umupasiteri ugusezeranya kubera iki? Wirirwa uzerera, aha urahasiga imibyi, urajya muri Gatolika ukahasiga imibyizi yawe, ukajya mu baporo ugatangira bundi bushya, abaperesebutereni ugatangira bundi bushya, abadeperi uhora utangira ahantu hose ugiye ufite ibice muri korali bakuvuga uti ndaririmba ku giti cyanjye nawe ukahasiga ibice, natora Bibiliya nkavuga nize myaka 5 Bibiliya, naho bikakunanira ukahasiga ibice, ukajya naho ndatera inkunga abana naho ukahasiga ibice. Mbega urajagaraje, ufite izina ry'ukuriho nyamara ntabwo uriho. Hari abantu batariho, uzi kugira ingorane ugashaka umukobwa ufite izina ry'uko ari umukobwa kandi ari intumbi. Bini wa wundi ugeza mu rugo akaguhindura imbwa. Uzi gushaka umusore ufite izina ry'uko ari umusore, ariko amugeza mu rugo agatangira kugukubita ingumi musaka umenagura. Afite izina ariko ni intumbi. Uzize gushaka intumbi, niyo mpamvu urugo rwanze kare. Uzi kujya muri company wa depoje yo warize bikugoye, wize bicaye uzunguruka isi wiga, ugeze muri company baguhaye akazi, umushahara wa mbere bati nutagira gutya ntabwo ukomeza gukora. Akazi kari keza n'umushahara ntacyo warutwaye, ariko umuyobozi waho ni intumbi, afite izina ry'ikiyobozi ariko ni intumbi. Uzizi intumbi zirirwa zisenya ingo ariko na Bibiliya yaravuze bararahiye bari imbere y'itorero ngo tusezeranye ko tuzatandukanywa n'urupfu cyangwa Yesu Kristo agarutse. Byumvikana ko wowe utandukanya abantu uri intumbi, ufite izina ry'ukuriho nyamara uri intumbi. Witeka kurinde izi ntumbi zateye. Imana izakurinde gushaka umugore w'intumbi, izakurinde gushaka umugabo w'intumbi, izakurinde gukorera umubose w'intumbi. Ufite izina ry'ububose ariko ari intumbi, ufite izina ry'ubumabuja ariko uri intumbi. Mukozi aramena teremusi uti nayiguzaya ndagukata, ku buryo umukozi mu kwezi adahembwa, agashahara ahembwa n'ibyo yamennye ntibihura. Urumva ufite izina ry'ubumabuja ariko uri intumbi. Uri intumbi sha, akose kucyuba intumbi. Ufite izina ry'ukuriho, iryo zina bararikubahira, ariko Bibiliya yakugaragaje nk'intumbi. Uzize gukorera intumbi, no mpamvu ukoze amezi 5 ukaba ugiye nta n'amavuta vaseline uguze, nuko uzize gukorera intumbi. Nawe kandi mukozi, hari igihe twangaje abakozi baba kurangiye ngo barepeta mu cyaro, ngo ni nawe wantona, ngo ni nawe dirigente, ngo ni nawe wahozobora, ngo ni umudiyakoni, naho bakuzaniye intumbi. Niyo mpamvu ubona abana barwaye bwake, abana ibiro bigabanutse. Izi ntumbi z'abakozi nazo hari ukuntu bazicamo bakaduha zikaminjira mu biryo. Ufite izina ry'uko uri umukozi ariko uri intumbi. Ufite izina ry'uko uriho nyamara uri intumbi. Niko Bibiliya ivuze. Imana ikugirire neza, Imana ikurengere, Imana igutabara. Kumbe hari igihe ugira inshuti y'intumbi ukayigisha inama y'ahantu ugiye kugura, nawe uri kugisha inama intumbi, mukanye kakuzunguruke kabari hagura. Burya nta nshuti ufite ni intumbi. Kagendana n'umukozi w'Imana mugenzi wawe, uzi ngo n'umukozi w'Imana mwarahamagawe muri mu murimo w'Imana kimwe, wagera hano wabwiriza wazamura haleluya bagafashwa akakugirayo. Burya ni intumbi, burya ni intumbi mwahagurukanye. Afite izina ry'uko ari umukozi w'Imana mugenzi wawe ariko ni intumbi. Burya nicyo uzize ko wagendanye n'intumbi. Imana ikurinde intumbi zateye, ntumbi zo mu murimo, ntumbi zo mu ngo, ntumbi zo bamaka. Imana ikurinde ngo bafite izina ry'uko bariho, bafite izina rya kubaho ariko muri bo ni intumbi. Imana ikuzure, Imana ikuzure. Birashoboka ko yumvise muri icyo cyiciro, birashoboka ko yumvishe muri abo bantu, ariko ndingenga Imana yampamagaye ikuzure. Kandi nawe wahuye n'ihungabana ry'abantu mwagendanye bafite izina ariko ari intumbi, Imana ikuvure. Intumbi zizure, nawe wangijwe n'intumbi ikuvure. Mwakira ubutabazi mwese mu izina rya Yesu Kristo. Ndifuza kubasengera aho uri, wapfukama, wahagarara, waba uri mu nzira ugenda, turasenga.
mwami Yesu ijambo ryawe rimanutse ari umuti ukiza rimanutse rizura hari abantu benshi bagendanaga izina banubashywe hari kurebye usanga ni intumbi zigenda usanga ni intumbi zicaye usanga ni intumbi ziririmba intumbi zibwiriza usanga ni intumbi bafite izina wabahaye izina ariko baba intumbi ndabasabiye ngo bazure sengeye umuntu wese warudukurikiye wahuye n'ibikomere kubera intumbi yahuye nazo mu murimo yahuye nazo muri biro ibi bikomere umuvuri bikomere mubabarire suka imbaraga nyinshi cyane suka ububyutse bwinshi cyane wongera usuka izindi mpano nyinshi mu bantu kandi Uwiteka uwo muri izi nguma zo mu mutima abantu bamwe bari kuvira imbere barakomeretse ntibakoma barashinjagira bashira aba bantu bavure mana we bavure pe urakoze ndagushimiye acyari yamana ivuga bikaba wategeka bigakomera kuboko kwawe kwiza kubane natwe twese bisenze shima mu izina rya Data twese mwana n'umwuka wera amen amen.